ituma naho rikora neza no mutima w'umubano wari wo wose ubakitse neza nishingiro ry'ubusabane kumva neza ndetse no gufatanya hagati y'abakundana ariko kandi gukomeza nyine ituma naho ryumvikana kandi rifunguye bishobora kugorana cyane mu buzima bwa buri munsi bwuzuyemo ibibazo byinshi n'akazi kenshi ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze hano kuri M250 TV ni ikiganiro turebera hamwe inama zijyanye n'imibanire ndetse n'ibindi byinshi bijyanye n'urukundo muri iki kiganiro turasuzuma neza ingamba zo gushimangira itumanaho mu mubano bikazafasha mu kubaka ubumwe bwimbitse cyane ndetse no kumvikana hagati yanyu ngiye bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist mbaye ikaze cyo umwe mu buryo butandukanye bwabafasha gushimangira itumanaho ryiza no kumva neza itumanaho ni inzira y'ingenzi cyane kandi kumva neza ni igice cy'ingenzi cyane cyayo umwanya wo mukundana igihe muri kuganira umuhanza amaso kandi ugaragaze ko ushishikajwe cyane n'ibyo ari kuvuga gusubiramo ibyo wumvishe bishobora kugufasha cyane gusobanura neza ibyo mwaba mutumvikanaho nganya naho bikwiriye nabyo bizagufasha guhuza itumanaho ryiza ndetse no kuganira nawe byimbitse uhitamo igihe gikwiye mu itumanaho ni ingenzi cyane uhitamo umwanya mwiza wo kuganira ku bintu by'ingenzi mwembi mufite ubushobozi bwo kwakira ndetse no gusobanukirwa ibyo muganiraho irinde gutangiza ibiganiro by'ingenzi mu bihe by'imihangayiko cyangwa se mu gihe mufite ibindi bibabangamira mu buzima bwanyu koresha imvugo yanjye cyangwa se njyewe garagaza ibitekerezo byawe n'ibibazo ukoresheje imvugo yanjyewe cyangwa se njye kugira ngo ubwire uwo mukunda n'ibyo wumva utamuciriye urubanza urugero vuga uti numva ntumvwa neza iyo aho kuvuga uti we ntukira mu gaciro cyangwa se ngo ntunyumva itakumigirire y'imbere mu mutima imvugo itari y'amagambo nk'ibimenyetso by'umubiri n'ibimenyetso by'amaso ifite uruhare runini cyane mu itumanaho ita cyane rero ku bimenyetso by'umubiri by'uwo mukundana kandi nawe wiyiteho cyane mu buryo uvuga kubera ko ibingibi bishobora gutanga amarangamutima amagambo atabasha kuvuga garagaza ishimwe buri gihe ushimira cyane uwo mukundana amagambo meza yishimwe atuma habaho umwuka mwiza wo gushyigikirana ndetse no koroshya itumanaho rifunguye kumenya kuri uwo agaciro bituma haba umubano mwiza kandi ukungahaye cyane ku itumanaho sobanura kandi wumvikanishe ubutumwa bwawe kutumvikana neza bishobora kuvuka mu buryo bworoshye fata umwanya rero wo gusobanura neza ndetse no kuvugurura amakuru utanga cyane cyane mu biganiro bifite uburemere njya wemeza ko mwembi muri kumwe ku ngingo imwe wirinde ibya assumption cyangwa se ibyo wibwira ibyo ushobora gukeka bishobora kuzana akajagari cyangwa se kutumvikana mu mubano wanyu koresha kandi ikoranabuhanga neza nabyo bizavugurura itumanaho n'uburyo muganiramo nubwo ikoranabuhanga rifasha mu itumanaho cyane cyane nk'iy'abakundana batari kumwe ni ngombwa kurikoresha neza irinde kuganira ku ngingo z'ingenzi cyane ukoresheje ubutumwa bugufi cyangwa se nyine ku mbuga nkoranyambaga ahubwo ibiganiro bikomeye bigomba gukorwa mu buryo bwo guhura amaso ku maso cyangwa se nyine guhamagarana kuri telefone shyiraho igihe cyo guhuza nabyo ni ingenzi teganya igihe runaka cyo guhura ndetse no kuganira usangira uko umunsi wanyu wagenze amarangamutima n'ibibazo byanyu bihari iki gihe giteguwe neza kigufasha gushyiraho umuco wo kuvugana ndetse no kumenya aho mugenzi wawe ahagaze mu buzima bwe bwa buri munsi gerageza kumva neza mbere yo kumenyekanisha ibyawe nabyo bizabafasha guhuza itumanaho ndetse no kuganira neza ugira umuco wo kumva mugenzi wawe mu buryo bwo kumugirira impuhwe cyangwa se kwishyira mu mwanya we gerageza rero kubanza kumva kubona ibintu mbere yo kuvuga ibyawe uburyo butanga umwuka mwiza wo gufatanya ndetse no kubaha ibitekerezo by'undi kwitabira amahugurwa gusoma ndetse no kumva ibintu bitandukanye nk'ibi ngibi nyine papa ageze aho bivuga ku rukundo
urukundo cyangwa se by'abakundana nabyo ni ibintu by'ingenzi byagutyaza bikaguhugura ndetse bikagufasha kuzamura itumanaho ndetse n'urukundo hagati yawe n'uwo mukundana. Yandikishe mu mahugurwa y'uburyo bwo kuvugana hagati y'abakundana cyangwa se mu nama z'abashakanye cyangwa se nyina bakundana, kubera ko izi nama z'abahanga zishobora gutanga uburyo bwo kunoza umubano, ubumenyi bw'itumanaho ndetse no gukemura ibibazo bidasanzwe by'itumanaho mu mubano. Byose n'ahandi bituruka ni mu bumenyi ushobora gukura ahandi. Gushyiraho intego z'itumanaho nabyo ni ingenzi cyane. Kurana n'umukunzi wawe mu gushyiraho intego zijyanye n'itumanaho. Izo ntego zishobora kuba gutuma mwiyungura ubumenyi mu buryo bwo kwita ku marangamutima, kugabanya kwivangirana cyangwa se kutumvikana mu biganiro, cyangwa se nyine gufatanya neza ndetse no gufata ibyemezo. Intego zitanga inzira nziza yo gukomeza kugenda neza mu rukundo. Garuka ku ngingo za gahunda yo kuvugana, nabyo bizabafasha kuzamura itumanaho ryanyu. Mu bihe runaka mwibaze ku buryo mwitwaramo kuvugana kw'abakundana cyangwa se mu gihe muganira. Ushake ibice byubaka imbaraga ndetse n'ahandi hakenewe gutera intambwe. Kuganira ku buryo bufunguye ntacyumuhishanya mutishishanya n'ubunyangamugayo, kuko bituma habaho nyine iterambere ridahagarara mu itumanaho ndetse no mu kuzamura urukundo rwanyu. Ndimo ngana ku musozo, itumanaho rikora neza ni urugendo rudahagarara nyine rusaba kwiyemeza ndetse no kwitanga ndetse no gukora cyane ku mpande zombi. Gukoresha izi ngamba rero, abakundana bashobora gushyiraho umwuka mwiza w'itumanaho, ukanashimangira ubumwe bwabo, kubaka icyizere kandi ugashyigikira umubano mwiza kandi unejeje nyine. Uka kandi ko itumanaho ryiza ari ubuhanga buri mu rugendo, mbese bukura, byose birigwa kandi bihora byigwa. Kandi kwakira izi ngamba bishobora gufungura inzira nziza yo kugera ku mubano ushimishije kandi uhuje cyane, ubundi urukundo rukaganza. Ikindi kiganiro Ruganze ni ikiganiro tubagezaho byinshi ku bakundana, aba bana cyangwa se batabana, bose bashobora kwigiramo ibintu byinshi byabafasha kubaka umubano wabo cyangwa se urukundo rwabo nyine. Hanyuma njye kibategura kandi nkakibagezaho ndi Muhire Psychologist. Niba wagikunze kora like, kora subscribe niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugera tubategurira, kugira ngo ujye unahita ubibona tukibishyiraho. Ndabibuza ko tubahuza n'inzobere, waba ushaka kuvugana n'inzobere mu by'imibanire cyangwa se nyine ubuzima bwo mu mutwe muri rusange, ahandi wasanga ubufasha nk'ubu, uretse kunyura kuri adresi tuba twatanze munsi aho kubwaho, tukabahuza n'inzobere abatherapist babyigiye ndetse bazobereye gutanga ubufasha nk'ubwo. Ikiganiro cyacu cyo naha tugisoreje, naho utambuka ikindi kiganiro. Ciao.